nitwa Dieudonné ntuye Kigali ahitwa Nyamirambo mu gipangu ncumbitsemo habamo indi miryango ndetse harimo nifite abana bato bari munsi y'imyaka ibiri ubusanzwe sinjya nita cyane ku buzima bw'abaturanyi banjye kandi abenshi ntibazi nuko nitwa ntibazi icyo nkora nta nubwo bazi abo tugendana inshuro nyinshi mbyuka ngenda nkataha ijoro rinishye mu mpera z'icyumweru akenshi ndahirirwa nkakora amasuku uyu munsi mbyutse nibwo nakubitanye n'akana gatoya gafite imyaka iri munsi y'ibiri gafite igishashi kinini kirimo amata y'inka tubahaye ikaze mwebwe mudukurikiranye mu kiganiro cyacu cy'ubuzima kuri cano yacu bishya byiza maze iminsi nshaka kwandika ku bubi bw'amata y'inka ku bana cyane cyane abato bari munsi y'umwaka umwe ariko bikandenga none atega amatwi cyane ibiganiro bitandukanye by'ubuzima ku maradiyo n'ibindi bitangazamakuru ntihacyo uzumva bavuga ko amata y'inka ari mabi ku mwana muto kutandika iyi nkuru si ukubyibagirwa cyangwa si ikindi ahubwo harimo no kwigengesera tugiranyije n'amashereka amata y'inka ari mu munyungugu muke bwa feri feri ni ingenzi cyane mu mikorwa ry'amaraso kandi inagira uruhare mu mikorere y'ubwonko bw'umwana si ibyo gusa kandi kuko mu mata y'inka habamo n'izindi poroteyine zituma n'ubutare bwa feri umwana ashobora kurya mu bindi biryo utabasha kurenga igogora ngo bigirire umubiri akamaro umwe mu barimo muri kaminuza ya Oxford yakunze kujya abwira abanyeshuri yigishaga akababwira basetsa akababwira ati umwana wanyuye amata y'inka akura ameze nk'inka nubwo inka zubashywe mu muco w'abanyarwanda ariko iyo abantu bavuze ngo uriya muntu ni inka baba kenshi bavuga ko mu mitwe we nta kigenda amata y'inka rero ku bana bato agabanya umunyungugu witwa feri kandi ugira uruhare mu mikorere n'imikurire y'ubwonko ibi bituma rero umwana wanyoye amata y'inka akiri muto mu kimbo cyo kunywa ibi bituma rero umwana wanyoye amata y'inka akiri muto mu kimbo cyo konswa na nyina agira ikibazo mu mikurire y'ubwonko maze akazagira ubwenge buke kubera rero izindi ntungamubiri ziba mu mata nka proteine vitamine lipidze zituma umwana wanyoye amata y'inka akura neza mu gihagararo amaguru agakura amaboko bikabuko agakura akaba munini nk'inka uko bimeze mbese ariko ubwonko bwe buba bwarakuze nabi maze ntagira ubushobozi bw'ubwonko bushimishije nk'ubwo yari kuzagira iyo adakoresha amata y'inka akiri muto iyo umugore amaze igihe runaka yonse umwana we nta kindi amuha umwana agera igihe agakura amashereka gusa ntabashe kumuhaza imfashabere ibikenewe ni ngombwa iyo ageze ikigihe rero ko atabasha guhazwa n'amashereka ya nyina gusa ni ngombwa ko mutangiza imfashabere akenshi umwana atangira imfashabere ku mezi atandatu umwana aba ashobora kurya ibiryo bikomeye kandi birimo indyo yuzuye umwana aba agomba kurindwa amata y'inka byibura kugeza igihe yujuje umwaka umwe iyo habaye impamvu runaka umubyeyi atabasha guhaza umwana kandi nawe atarageza igihe ashobora kurya ibiryo si byiza na mba kumutangiza amata y'inka icyiza ni ukumugurira amata yabugenewe ahabwa abana nk'imfashabere akenshi ayo mata abahenze ku buryo ababasha kuyigondera ari mbarwa uretse ko kandi nanone adahenze cyane ariko niyo yaba akasha agahenda cyane kubera ubuzima bwiza ababyeyi baba bashakira abana babo ni ngombwa ko bagura ayo mata buri mubyeyi afite kurinda guha umwana w'amata y'inka ataruzuza umwaka umwe w'amavuko amata y'inka agabanya bikoma y'umunyungugu wa feri ufite akamaro ku ikorwa ry'amaraso n'imikorere myiza y'ubwonko ushobora kuganira na muganga ndetse na buri muntu wese ushinzwe ubuzima akakugira inama y'imfashabere waha umwana wawe ndetse akanakubwira igihe cya nyacyo cyo gutangira guha umwana wawe amata ibi nibyo ababyeyi bakwiye gukora mu gihe abana babo bataruzuza umwaka umwe w'amavuko turabashimiye mwebwe mwari mukurikiranye ikiganiro cy'ubuzima kuri bishya byiza tubasaba ngo mukomeze gukanda subscribe kugira ngo mukomeze kudukurikirana uko bwije n'uko bukeye